Nitwa Kamuzinzi. Eh. Mwaka Kigali Today na Kate Radio. Eh. Mwavuze ko muho mwabuzanye mwagombaga kuzana mu ndege ya kompanyi y'Abaholandi. Mm. Ariko mukaba mwaramuzanye mu yindi mu buryo bwihuse. Yego. Kubera ko arabashaka kongera kudukerereza. Eh, kuki mutemeye ko bajurira? Umuntu wamutsinda ukifuza ko ajurira. Hemera abacamanza ntihemera abo baburana. Twebweho ntitubyifuza ko bajurira. Ariko icyo kibazo hari umuntu muzima wakibaza ashaka. Watsinze umuntu ukifuza ko ajurira. Niko sha singututse ariko rero ngira ngo wateje ngo hari sicyo washakaga kubaza ngo twifuzaga kubajurira amva abanyamakuru niko mwambereye murakoze Pastor nitwa Eric wa Sesonga muri uko radio y'Amerika mujye gutabariza umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa watanze muri abo gutabariza nakurikije uko amateka bigaragaza bahitaga bagira umusimbura abanyarwanda bitega iki Abanyarwanda biteze ngo bitege iki ngo muzagera se umusimbura cyane ko mwavuze ko uwimitswe ari uwishwe umwami yeah. None se uti Abanyarwanda ngo bitege iki muri uwo muhango muzagera ndakizi se ko ndi umwe baza Abanyarwanda nanjye ndazamo no abanyarwanda so wamshyise shira abanyarwanda hamwe babanze kwano twibaza hazabaho kugena usimbura umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa bizwi n'abanyarwanda babaze Abiru babaze weze munashyira mu bintu iyo abanyarwanda bajyamo ariko sinabwo nagusubiza genyine Ya biru baje ningirwa umwino urabajyamo ndagusubiza noneho se nda none abanyarwanda bateranye rero ubabaze nanjye ndasubiza hamwe nabo yakoze ndi perezida w'u Rwanda se ko ndi Pastor Mpyisi jya kubaza uwo ngu utegeka u Rwanda azagusubiza ariko kukiba ariko ngaba rero abanyamakuru bajya bamfanga ni wanjye bagashaka kunkubaganisha uweze nkubwira ibyanjye nkagusubiza ibyanjye ntumbaze iby'umuturanyi wanjye yewe n'abana banjye bamaze gukura bafite ibyabo bikorera ntumbaze ibyabo sinabigusubiza ndagusubiza icyanjye nguko kumenya Imana nababwiye icyari cyo iyo amenya Imana ntukubagana turarira ntujya mu bitari ibyawe unyurwa n'ibyawe ni ndakubwiye icyatumye musiga yongeraho musigiye Imana ibi ya mbere kandi aho ndi nkamugira Imana ndagukorera undagirire kigeni harabambaza ngo kuki wamusize yuko agaruka mfumfumfu Ni Imana yanjyanyira mushorera itanga icumbi nkomeza umurimo wayo n'uyu munsi ariko abari mu kaga kawo muri iyi si nk'abafasha ariko batajya kwiba no kwica undi ese hari ubufasha bw'amafaranga wenda leta kugeza ubu yaba yarabahaye inde leta y'u Rwanda mfumfumfa ndi umubitsi wa leta y'u Rwanda se yakubaza umubitsi w'amafaranga yawe ariko ko ariko
wazugira ngo mpyisi ndi pumbavu nk'abandi ndi umubitsi wa leta no ujyana mu kigega cya leta ariko yego undi yego twa George Chamaka muri Arabie rizirwa na Rwanda niyo babaze iyo musesenguye aya izingorane mwagiye mugira cyane cyane bikarinda naho biba mu rubanza kugira ngo muzane umugogo w'umwami azatabarizwe mu Rwanda mubona zaba zishingiye ku kese urwo ruhande rwabirwanyaga ingingo z'ingenzi rwashingiragaho n'izihe kugira ngo adatabarizwe mu Rwanda bashingiraga ku nda yabo sinayibikubwiye nibyo rwose nta yindi mpamvu ngo bazabona uko agumiyo bakomeze barya abo mafaranga amwitirirwa abazungu se babonye yaje bazayabaha undi urakoze cyane nitwa Kwizera Richard ndumane na Kigali today ndagira mu baze n'urwo ruhande rw'abantu tugira n'abarindwi barwanyaga ko umugogo w'umwami waza mu Rwanda bifuje kuza kwifatanya namwe mutabaza umugogo w'umwami mwabyemera ese ijana gusa abavandimwe bacu se twabababarira ariko bihari twabababarira rwose oya twaranabikoze turiyo tumaze kubatsinda tukabagenderera tukaganira rwose pe twarabikoze muzabakira ijana ku ijana iki yakibigira ite irakiri gata nabavande ntabahunze mu Rwanda se baza tukabakira nka so abavandimwe bacu ntujye ubibona amakimbira nazavuka gato yumva ndi bose nzarangiza uruhande rwanjye niba rero bazanye amakimbira ni bazafata nyuma bazivamo ariko mu bigaragara bimbwiye ati nsizeho namwakira ijana ku ijana rwose yego Urakoze cyane. Leo tumekuja hapa tukiwa tunazungumzia kuhusu mfalme wa Rwanda Kigeli wa tano. Mazishi yake yatafanyika hapa Rwanda, lakini ni mfalme wa Wanyarwanda wote. Mpaka leo ni mfalme wa Wanyarwanda, ikawa alikuwa nje ya nchi. Tunapenda kujua ni ushirikiano gani ambao umekuwepo katikati ya familia yake na serikali ya Rwanda, kwa sababu hata kama nyinyi ni watu wa familia lakini pia ni mfalme wa nchi, ni ushirikiano gani ambapo upo katikati ama ushirikiano gani ambao unaendelea ku katikati ya Rwanda serikali na familia yake ili mazishi yafanyike vizuri? Asante. Mimi najua ushirikiano wangu na serikali ya Rwanda, lakini sijui ushirikiano wa mtu mwingine na serikali ya Rwanda. Tunazungumzia kuhusu ushirikiano wa Rwanda na jamaa yake. Hawa wote, mtu yeyote katika Rwanda, jamaa yake wao wengine, kila mtu anajua ushirikiano wake na serikali ya Rwanda. Najua ushirikiano wangu na serikali ya Rwanda, sijui ushirikiano wa mtu mwingine. Najua yangu tu, sijui ya mtu mwingine. Ikiwa ni jamaa ya mfarume, ikiwa ni mtu mwingine, ni yake. Ni mimi najua ushirikiano wangu individual na serikali ya Rwanda. Siwezi kuingilia mtu mwingine. Ni naomba nini Wanyarwanda kwa ujumla katika mazishi ili yafanyike kwa heshima kama mfalme wa Rwanda? Ni nini ambacho kinapaswa kufanywa na Wanyarwanda kwa ujumla? Sijui Wanyarwanda, najua mimi. Uniulize mimi, siwezi kuingilia huyu ni ana ushirikiano Wanyarwanda wana ushirikiano na serikali ya Rwanda. Sijui, ni mimi najua ushirikiano wangu na serikali ya Rwanda. Ukoje huo ushirikiano wako na serikali? Mimi naheshimu serikali, na Biblia inasema uheshimu serikali. Iki gikorwa cyaramuka kibaye nyine mukicara mu kawamavu mutienda yasize uwa avuzuza musimbura, ariko mukavuga muti uzamusimbura mwe muvuganye n'abiru n'uyu nguyu ni runaka ni mu muryango we. Yego,
icyo gikorwa cyaramuka kibaye imbere y'itegeko nshinga y'u Rwanda n'ubundi itemera ko ubundi ni Repubulika nagarimo naje murumva mutazaba muruhe ubusa igihugu kitemera umwami ko aba umwami mu gihugu leta sigizwe n'iki leta igizwe n'iki leta igizwe n'abaturage n'abanyarwanda abaturage n'abanyamahanga baratuye igizwe n'abanyarwanda abo bakuru nibo bazasanga leta baganire nayo si wowe sije ubwo mwaba muvuga ko ingingo igomba yenda kuvuga ko itegeko se nirihinduka nibyo muzasaba ibabo ngabo igihe bazabijyamo bazarihindura cyangwa binanirane ariko ntiwacu urubanza batari bagira bate batari baterana uruhare uruhare rwa guverinoma kugeza uyu munsi rwa guverinoma rwa leta ndi kuvura nzababwira ngeze he ndasubiriza guverinoma kuba ndinde ndi babafashije nicyo dushaka kugira ngo babafashije kugira ngo wenda mbona uyu imfashanyo yabo twayakirije no kwijana ariko mbaza uti imfashanyo babahaye warayirukanye icyo ndamusubiza urayibabaza rero urayibaza leta mutubwire wowe dusobanuje mutubwire amagambo simuze ngo muravugire guverinoma njye kumena ibanga ngo umuntu ampe ikintu mu ibanga njye kujya oraha iyi nzu ni yande aho wicaye aho twicaye n'ahandi Doni fasha nyo yande. Yande. Ya ministeri ya leta. Ndakurusha ubwenge n'umusaza. Iyi ni ya siporo. Shari kwa bato bubo mwabaye mu. Ni ya leta. Na siporo iyo ni ya leta. Nabwinze ari ya siporo. Nzigisha mpereze rwose dore imfashanyo ya mbere yaduhaye ni hari umuntu ushaka yego wundi yego baguha icyuma ashaka erega ndasubiza kandi nigisha njyewe icyo narigiye kubaza ni uko ese abo biru bari hehe basi kugira ngo tubibarize muri kumwe aha ngaha ku buryo twajya tubabaza kuko harimo ibyo birimo kugorana gusubiza kuko mwebwe ubwo utari mu biro ngwino ufashe tujye kubashaka sindi umwiru yego mfashe tujye kubashaka ntabari hano mu Rwanda nta basanzwe twabaza sindi umwiru niba bahari badahari simbizi kuko nari umwiru hariho kwishyimukira mu bintu bitari ibyanjye ariko nimushaka ko tujya kubashaka nimuze duhaguruke twese ariko mwibaza Mpyisi wenyine niba bahari simbizi niba badahari simbizi ndabashaka wikize ko ndashaka kuba n'umwami abashaka kuba abamini bajye kubashaka banyamakuru ndabashimye kandi rero mufite akamaro gakomeye cyane kuko ubu ni mwebwe mugiye kubitangaza ariko ikindi banyamakuru ndabihanyuze iteka ryose kandi bamwe muri mwe narabihanije murabizi mwirinde kongera mwakunya mwirinde kongera mu isukari mubivuge nk'uko nagize nte nabibabwiye mwirinde ka kunyu kanyu na ya sukari cyangwa se kugabanya icyo ni ikintu kibi cyane ni ikintu kibi nk'uko nabibabwiye niba ari bibi ni nzabyemera niba ari byiza nzabyemera ariko mwirinde kongeraho cyangwa kugabanyaho